Kadukomeza amakuru kandi tuvuga ku nkuru ivuga ko ku bakunzi bagasobanuye bari amazi imisi binubira uburyo akubona gasobanuye kuba DJ hirya no hino mu makaritsiye byari bibagoye ni mu gihe haje website nshyashya bagiye kujya bareberaho filimi ku buntu ariyo www.javistv.xyz barishimira uburyo website yaje koroshya ibintu kuko niyo waba uri mu rugo uzajya ubasha kureba filimi ku buntu z'abasobanuzi bose yaba Rocky Junior ndetse na Senior aho waba uri hose mu gihugu. Yes, reka tubasuze kandi tubifurize kugubwa neza mwese mufata umwanya mukagenda mubana natwe muri gahunda z'amakuru atandukanye amakuru bari kugenda avugwa mu myidagaduro yo mu Rwanda mu Burundi ndetse no kw'isi hose tubagezaho n'andi makuru atandukanye bari kugenda cicikana ndetse navugwa ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye ngusabe niba ari ubwa mbere dukurikiye urebe munsi ya video kandi kuri buti tukura ukore subscribe maze wiyongere mu muryango mugari w'abana natwe muri gahunda z'amakuru ndetse n'ibindi biganiro bitandukanye tugenda tubagezaho amahoro y'Imana n'imigisha bikomeze bibane namwe ni inkuru ikomeje kugenda igarukwaho ni inkuru idasanzwe kuri MWISENEZA Josiane bitewe n'ibyo yakoze bidasanzwe akaba rero yinjiye mu byamamare bice by'abanyarwanda byakoze nk'ibyo yakoze akaba ari ibintu rero bikomeje kugenda bigarukwaho ndetse binavugwa cyane ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye akaba kandi ari inkuru ije nyuma yuko mu minsi yashize nabwo uyu mukobwa witabiriye irushanwa rya Miss Rwanda mwaka w'2019 yari ari kuvugwa mu nkuru z'urukundo rwe aho rero byavugwaga ko urukundo rwe rutamuhiriye nyuma y'uko umusore wamwambitse impeta bamaze gutandukana rero hakaba haje inkuru nziza ndetse n'inkuru idasanzwe kuri uyu mukobwa witabiriye iri rushanwa akaba rero akomeje kugenda agaragaza urwego agezeho rudasanzwe dore ko ibyo yakoze nta wundi mustari w'umunyarwanda kazi urabikora akaba rero ari ibintu bikomeje kugenda bigaruko ndetse bikanavugwa cyane ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye ibyo tugiye kugaruka mu buryo burambuye tubabwire byinshi kuri inkuru ikomeje kugenda icicikana ndetse navugwa kuri uyu Miss MWISENEZA Josiane mbere yuko tugaruka kuri inkuru reka tubanze tubabwire muri make urugendo rwo kwamamara rwa Miss MWISENEZA Josiane izina MWISENEZA Josiane ni izina ryongereye ubushyuhe irushanwa rya nyampinga w'u Rwanda mu mwaka w'2019 ryaravuzwe cyane inshuro zitandukanye kuva yatangira kwinjira muri irushanwa kugeza magingwa ya MWISENEZA Josiane avuga ko inzozi ze yazigize akirangiza kwiga amashuri yisumbuye mu mwaka w'2017 aho yafashe umwanzuro wo kuzajya guhatana mu irushanwa rya Miss Rwanda aho rero avuga ko yabiganirijeho nyina gusa yirinze kugira inda bibwira mu muryango we yirinza ko hashobora kuzabonekamo abamuca intege mu ijonjora ryabereye mu karere ka Rubavu mu ntara y'Uburengerazuba bw'u Rwanda ku itariki ya 16 z'ukwezi kwa 12 umwaka w'2018 MWISENEZA Josiane yaratunguranye maze aboneka mu bakobwa bemerewe kuzaserukira intara y'Uburengerazuba akaba rero icyo gihe ariho izina rye ryatangiye kugenda zimenyekana inkuru rero yatunguye benshi mu gihugu no hanze yako yacyo ariko rero byabaye akarusho iwabo mu cyaro aho avuka mu mudugudu wa Ndengwa mu karere ka Kibirizi mu murenge wa Rubengera mu karere ka Karongi aho rero MWISENEZA Josiane avuka MWISENEZA Josiane akaba yarabwitangaza makuru ko kwivuka iwabo bakimenya ko yinjiye mu bahatana muri Miss Rwanda ndetse akaba yanabaye ikimenya bose ngo rero baratunguweho yagize ati baratunguwe abandi barirukanka bazi wacu kureba yongereho agira ati ubundi naratashye nta muntu wigeze ambona babibonye nyuma kuri televiziyo kuko ntabwo bakoresha imbuga nkoranyambaga baje birukanka bazi ko ndahari bavuga ngo ndi guca kuri televiziyo ibyishimo byabarenze MWISENEZA Josiane rero nyuma yokuba yarahiswemo cyangwa se yaratoranyijwe mu bakobwa bari bagiye guhagarara intara y'Uburengerazuba mu irushanwa rya Nyampinga w'u Rwanda icyo gihe rero Miss MWISENEZA Josiane yavuye iwabo i Karongi aza kubana na musaza we aho yaratuye mu murenge wa Runda ahitwa Igihara kugira ngo bizamworohere gukurikirana ibindi bice by'irushanwa rya Miss w'u Rwanda yavuze ko rero akigera mu irushanwa yabanje kugira akangononwa cyangwa se ubwoba ndetse no kutishimira bimwe na bimwe
byagendaga bimuvugwaho ndetse n'ibibazo abanyamakuru bagendaga bamubaza. Gusa rero byaje kurangira uyu munsi MWISENEZA Josiane abonye amahirwe yo kujya mu bakobwa 20 bagiye mu mwiherero maze irushanwa rya Miss Rwanda wa 2019 riza kurangira uyu munsi MWISENEZA Josiane abaye umukobwa wakunzwe n'abatari bake, ibintu byamuhaye ubwamamare ndetse n'izina rye rigenda rivugwa cyane. Aho rero kugeza ubu ngubu rero ariho n'inkuru nziza tugiye kubabwira cyangwa se inkuru idasanzwe kuri uyu mukobwa Miss MWISENEZA Josiane yaturutse ku bwamamare yakuye mu irushanwa rya Miss Rwanda mu mwaka w'2019. Nkuko byagaragaye mu mashusho akomeje kugenda cicikana ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye, Miss Popularity w'umwaka w'2019 MWISENEZA Josiane yagaragaye yishimiwe bidasanzwe n'abanyeshuri bamusabye kubasinyira autograph. Bisabwa rero n'ibyamamare mbarwa mu Rwanda. MWISENEZA Josiane rero yagaragaye ndetse akaba yabigaragaje ku mbuga nkoranyambaga ze agaragara ko yatewe ibyishimo bikomeye n'abafana be mu mashusho mato yasangije abamukurikira, amugaragaza asagawe n'abana b'abanyeshuri b'abakobwa bamusaba ko yabasinyira autographe. Rero nkuko yagiye byerekana mu mashusho yashyize ku mbuga nkoranyambaga ze by'umwihariko ku rubuga rwa Instagram, muri aya mashusho rero afite amasegonda agera kuri 28 humvikanamo abanyeshuri bagira bati dusinyire autograph. Ndetse Josiane rero akaba yafataga ikaramu akagenda abasinyira ku bwinshi, yumvikana agira ati namwe ndabageraho. Ibintu rero kugeza ubu ngubu ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye byagiye bigaragaza ko uyu Miss MWISENEZA Josiane ari umwe mu bantu bakunzwe ndetse bakagenda banishimirwa n'abatari bake. Kuri aya mashusho rero Josiane yongereho ubutumwa bugira buti nagiranye ibihe byiza n'abanyeshuri ba Saint Marie Adelaide. Akaba rero ari amashusho yagiye hererekanwa ndetse akagenda navugwaho mu buryo butandukanye. Ibi rero bikaba bibaye nyuma yuko mu mwaka w'2019 MWISENEZA Josiane ariwe wegukanye ikamba rya nyampinga w'igikundiro mu irushanwa ry'ubwiza rya nyampinga w'u Rwanda. Nyuma y'iri rushanwa rero Miss MWISENEZA Josiane akaba yarakomeje kugenda avugwa ndetse anamamara mu buryo butandukanye, dore ko rero numwe mu bantu bakunzwe ndetse bagenda banishimirwa by'umwihariko ku mbuga nkoranyambaga nyuma y'uko uyu mukobwa yitabiriye irushanwa rya Miss w'u Rwanda. Akaba rero yaragiye avugwaho cyane mu buryo butandukanye, ibintu byamuhaye ubwamamare ndetse biza no kurangira uyu mukobwa wabaye nyampinga wakunzwe na benshi agiye abiboneramo akazi gatandukanye, dore ko kugeza ubu ngubu ku mbuga nkoranyambaga ze by'umwihariko ku rubuga rwa Instagram akenshi akunda kugenda agaragara ayamamaza ibikorwa bitandukanye. Ibintu rero byagiye bimuhugirira akamaro gakomeye, ndetse rero n'ibi ngibi aba bana b'abanyeshuri bamukoreye byo kubasinyira akaba rero ari umwe mu byamamare mbarwa by'u Rwanda byabashije gukora ibi ngibi. Ibintu bigaragaza ko uyu Miss MWISENEZA Josiane amaze kugera ku rundi rwego cyangwa se ko agikunzwe ndetse yanakunzwe by'igihe kirekire, dore ko ibyo yakoze bikorwa n'abastari bake bo mu Rwanda. Ngayo nguko rero iyi ni inkuru ikomeje kugenda icicikana ndetse navugwa ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye, aho benshi rero batangariye ibi ngibi Miss MWISENEZA Josiane yakorewe n'aba banyeshuri byo kumusaba ko yabasinyira mu ntoki cyangwa se ku kiganza, ibintu byishimiwe n'abatari bake. Ngayo nguko rero reka ngushimire ngusabe niba ari ubwa mbere dukurikiriye umunsi ya video kandi kuri buti itukura ukore subscribe maze wiyongere mu muryango mugari w'abana natwe muri gahunda z'amakuru, amakuru bari kuvugwa mu myidagaduro yo mu Rwanda, mu Burundi ndetse no ku isi hose. Tubagezaho n'andi makuru atandukanye bari kugenda cicikana ndetse navugwa ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye. Amahoro y'Imana n'imigisha bibane namwe.